ubuzima bwa buri munsi ari igihe twibagirwa cyangwa tutamenya cyangwa nubwo twaramenye tukibagirwa iby'Imana yatuboneye muri Kristo. Amen. Noneho tukaba imbata z'ibi bigaragara bya buri munsi, akari byo twita ubuzima. Amen. Ariko abanyabwenge benshi bamenye ko ibi tubona ntabwo ari bwo buzima. Amen. Kandi batari mu Mana bakamenya ko ibi tubonesha amaso ntabwo ari ubuzima, ngo ni représentation, ni cliché. Ni kuvuga ngo ntabwo ari ishusho nyakuri y'ibintu. Amen. Schopenhauer ayita la représentation des choses. Ntabwo ari ibintu nyabyo. Turi mu gicucu cy'ibintu nyabyo birahishwe. Amen. Alléluia. Iyo twita le réel ibi ntabwo ari byo. Na Paul avuga ngo twebwe nitureba kuyiboneka nibigiye gito kuko bizavaho nk'uko byashizweho. Twe dusingira ibitaboneka ko nibyibihe bidashira. Amashimeje ku Mwami Yesu Kristo. Rero masengesho twasoje kwa gatanu, ijambo nyamukuru twagarutseho ni Zaburi 110. Ijambo rivuga ngo Imana yabwiye Yesu ngo domine au milieu de tes ennemis, rule in the midst of your enemies. Tawala kati ya maadui wako. Kadusome. Shaka kwa madaimoni yose yabyumva. Amen. Yuko uyu mwaka twahagurukiye, amen, gutegeka. Amen. Hagati y'abanzi bacu aribo daimoni. Barasomera Zaburi 110. Umurongo wa mbere turangize yose ko ntabwo ari nini. Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Uwiteka ari i Siyoni, azasingiriza kure inkoni y'ubutware bwawe. Tegeka hagati y'abanzi bawe. Subiremo. Tegeka hagati y'abanzi bawe. Tuyisubiremo gatatu. Tegeka hagati y'abanzi bawe. Ijya gatatu rero kibwire mugenzi wawe. Rimwe kabiri gatatu. Ntabwo ubimusaba kuko Imana ntabwo yabisabye umwana wayo. Nite tegeko. Amen. Domine, c'est un impératif. Amen. Gira mugenzi ati Imana yawe iravuze ati tegeka hagati y'abanzi bawe. None mubaze nimba yabyemeye. Yabyemeye? Amen. Warangije kwisoma? Abantu bawe bitanga babikunze ku munsi ugaba ingabo zawe, abasore bawe baza aho uri nk'ikime, bambaye umurimbo wera, bavuye mu nda y'umuseso. Uwiteka ararahiye ntazivuguruza ati uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Mekisedeki. Umwami Imana ihagaze iburyo bwawe, izamenagura abami ku munsi w'umujinya wayo. Izacira imanza mu mahanga, izuzuza ahantu intumbi, izamenagurira imitwe mu gihugu kinini cyose. Umwami azanywera ku mugezi wo mu nzira, nicyo gituma azashyira umutwe we hejuru. Amen. Haleluya. Iyi Zaburi ni Zaburi ivuga ku mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Zaburi ya Dawidi. Imyaka 1000 mbere yuko Yesu aza ku isi, Umwuka wera yavugiye muri Dawidi aya magambo. Imana Data yabwiye umwami Yesu umwana wayo ngo tegeka hagati y'abanzi bawe.
tegeka hagati y'abanzi bawe. Ese mu ijuru hari abanzi? Mu ijuru hari abanzi? N'abashatse kuba abanzi barirukanywe. Uwitwaga Luciferi yahinduye Satani, yarirukanywe n'abamarayika bamukurikiye mu kugomera Imana. Rero mu ijuru ntabwo hari abanzi. None aba banzi bavugwa barihe? Data abwiye umwana ngo tegeka hagati y'abanzi bawe. Kandi mu ijuru twabonye ko nta banzi bahari. Bari hehe? Bari mu isi. Niba ari abavugwa mu Efeso 6:12, dusomere vuba. Kwiye kumenya. Ntabwo uzasingira ibyo utazi. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Amen. Aba nibo banzi. Ubwami bwa Satani burimo abamarayika b'ingeri zose, abakomeye bose. 1/3 cy'abamarayika bose b'Imana kinjiye muri rebellion, kinjiye mu kugomera Imana, gikurikira Satani. Murumva ko ni ubwami bufite imbaraga nabwo. Amen. Ntabwo zimeze nk'izi yabaremye, ariko bafite imbaraga. Uko na Yesu ubwe aremeza ko bafite imbaraga. Muribuka Yesu baza kumufata muri rya joro Getsemani, yaravuze ngo iminsi yose nahoraga nigisha mu rusengero, ntimwigeze mufata, ariko iki ni igihe cyanyu n'icy'ubutware bw'umwijima. Ni ukuvuga ngo Yesu aremeza ko bafite imbaraga. La puissance des ténèbres. Bafite imbaraga. Amen. N'igihe Yesu yiyeretse Sawuli ari warajya guhiga abakristo mu gihugu cya Syria muri Damasco, yaramubwiye ngo impamvu nkwiyeretse kugira ngo ukize ubwoko bwawe n'abanyamahanga ari nkoherejeho, kugira ngo ubahumure amaso abo banyamahanga, bave mu mwijima bajye mu mucyo, bave no mu butware bwa Satani bajye ku Mana, hanyuma babarirwe ibyaha no kunyizera, noneho bazaraganwe n'abejejwe umwanda wo mu ijuru. Murumva ko Yesu aravuga ko Satan has power, le diable a une puissance. Si ibyo gusa, Luka 10:19 Yesu yongeye kubivuga, kuko hari igihe twibagirwa ibyo. Ndetse mukuru somere Luka 10:19. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Amen. Kuma umwanzi arafite imbaraga nawe. Voilà. Uvuga hano ni umwami Yesu. Satani nawe afite imbaraga. Ni umwanzi w'Imana. Yiyemeje kurwanya Imana kugeza ku munota wa nyuma, kabone n'ubwo azi yuko son sort est déjà scellé. Uvuga ngo ibye arabizi iherezo ko azafatwa mbiri n'abadayimoni be bose. Ibyo barabizi, baragwana bazi iherezo ryabo. None abo rero bategetse iyi si y'umwijima. Iyi si y'umwijima. Iyi si ntabwo umuntu hari izuba, ariko iyo uvuye mu mubiri hari umwijima. Hari umwijima. Ntabwo ubona amazuba, ntabwo ubona iki, ni umwijima. Amen. Uyu mucyo Imana yaremye, izuba, iki byose ni kuri twebwe abantu, kugira ngo tubeho n'ibituzengurutse bibeho. Ariko mu bisanzwe iyi si ni iy'umwijima. Mu buryo bw'umwuka ni iy'umwijima, kuko ni isi mu buryo bw'umwuka yitwa isi ya sekibi. Yesu anayita inzu y'umunyamaboko. Ngo ntabwo ushobora kwinjira mu nzu y'umunyamaboko ngo umutware iminyago utabanze kumuboha. Yari aravuga Satani, nimba jyewe nirukana abadayimoni, amen, ni ukuvuga rero nyiri inzu umunyamaboko baramwinjiranye,
uwamwinjiranye amurusha amaboko, ari we Yesu Kristo. Amen. Ni ukuvuga ngo yaraje mu isi pour dominer, yaje gutegeka hagati y'abanzi be. Niyo mpamvu abadayimoni bamubonaga kure ngo turakuzi Yesu, umwana w'Imana isumba byose, uje kutwica urupfu rubi igihe kitaragera. Nuko bamuzi, ngo baramuzi. Ni kuvuga ngo Yesu yaje muri isi, amen, haleluya, afite ubutware, nubwo yigize umunyantege nke ku bwacu, akambara umubiri wacu w'intege nke, nuko nta cyaha cyari muri kamere ye, kuko atabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore. Amen. Nubwo, mukurikire neza, nubwo yemeye kugendera mu mbago za kimuntu, yashobora kubaho si icyarimwe, ariko yemeye kubaha hamwe mu gatarazuka ku bushake bwe, kuko yaje guhuza n'abana b'abantu inyama n'amaraso. Ariko mu buryo bw'umwuka yari afite ubutware kuri buri kintu cyose. Niyo mpamvu yashobora kubwira inyanja tuza, inyanja igatuza, akabwira imiyaga ngo ceceka, imiyaga igaceceka, akavuma umutini ntihagire uzaza kurya ku mbuto zawe, hanyuma ukavumwa ukuma guhera ku mizi. Amen. Ijambo rye ryakoraga icyo yavuze. Amen. Bartima, ushaka gukora iki? Shaka guhumuka, humuka, agahita humuka. Amen. Aho yagendaga hose ataranapfa ngo azuke, amen, yatsembaga imirimo yose ya wa mubi. Ibyakozwe n'intumwa 10:36-38. Ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isiraheli ivugishije Yesu ari we mwami wa bose. Iryo jambo murarizi, ryamamaye i Yudaya hose, rihereye i Galilaya, hanyuma y'umubatizo Yohana yabwirizaga. Ni irya Yesu w'i Nazareti, uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga, akagenda agirira abantu neza, agakiza abo Satani atwaza igitugu, kuko Imana yari iri kumwe nawe. Amen. Agakiza abo Satani atwaza, c'est parce qu'il domine. Nuko yatega hagati y'abo banzi. None uyu munsi rero, amen, Imana iratubwira muri Yesu, twebwe turi muri Yesu, yuko dukwiye gutegeka hagati y'abo bashisha b'Imana, abo banzi bacu, abadayimoni. Tukwiye gutegekesha ubutware bwa Yesu Kristo. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Amen. Zaburi rero ya 110 uyu munsi rero iratubwira twebwe bari muri Kristo. Imana irakubwira wowe, tegeka hagati y'abanzi bawe. Mumvise ko abanzi bavugwa hano si abantu, nabihishe inyuma y'ikibi cyose. Tegerezwa guhagarara mu butware bwa Yesu. Amen. Hanyuma ugategeka. Nimba ari ubutindi buje ukabutegeka, nimba ari indwara ukazitegeka, nimba ari ubukene ukabutegeka, nimba ari ibintu bikubuza kumuvinga forward, mvuge kumuvinga forward, gujya imbere ukabitegeka, nimba ari ibintu bigutsikamiye ukabitegeka. Amen. Ibintu byo kugenda gutya nk'abantu birashize. Ega imbaraga nago ziba muri uyu mubiri wa kimuntu. N'umujene afite imyaka 25, iyo imbere hariya nta kigenda, umusaza w'imyaka 80 ari imbere bigenda, agira ingoga kumurusha. Kubera iki? Kubera ko imbaraga ziri hano imbere.
iyo umuntu adafite ibyiringiro muri we ari kwiheba gusa n'ukuntu agenda biragaragara. Il marche d'un pas hésitant. abakandagira ariko adashinga. Il marche sans assurance. abagenda nta byiringiro, nta bushizi bw'amanga. Pas d'assurance. Azi ko ibintu byose nta kigenda. Amen. Nuvuga ngo imbaraga ziri imbere. Niyo mpamvu Imana ishase kure mu muntu mushya ihera imbere. Niyo mpamvu yabwiye abayuda ngo muri Ezekiel ngo kiriya gihe nzabasuka amazi, sibyo? Mboze ngo nzabaremamo umwuka mushya n'umutima mushya. Nuko iyo umutima ubaye mushya n'ibindi biba bishya. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Nushaka upima ibiro 500 ariko nimba imbere nta kigenda, bizagaragara, nta uzakanga kubera ko ubwawe wakangitse. Ese mwibaza ko Yesu yapimaga ibiro bingahe? Mwibaza ko Yesu afite uburebure bungana gute? Nk'ubwa Goliath? Je ne crois pas. Amen. Ariko abagabo b'ibigango baraje n'amahiri n'ibiki byose, Yuda aravuga ati nguriya muri rya joro. Yesu abwira abigisha ati guma, aragenda. Mushaka nde? Yesu w'i Nazareti. Hasi. Yari afite ibiro bingahe? Byatura abantu hasi. Hanyuma aravuga ati mubyuke kandi. Biratangaje kubona barabyutse ntibiruke. Nuko bari bafashwe mbiri ngo basoze ibyanditswe. Imana ihabwa icyubahiro. Wowe hamaze kuba démonstration de puissance, d'autorité, de pouvoir. Warahaguruka kandi. Siko ibyanditswe bivuga? Arabaza kandi. Mushaka kandi Yesu w'i Nazareti. Amakanzu yawe aratumuka. Barahaguruka ntibiruka. Aho ni igitangaza. Iyo umuntu ari waramuvinga muri supernatural land, iyo umuntu ari araba mu by'umwuka, ubwenge buragenda, ntabwo yongera gutekereza. Niyo mpamvu Petero bamukuye muri gereza, marayika aramufungura mu buryo bw'igitangaza, imiryango irakinguka imbere yawo. Muravuga ngo mwateye imbere, ngo mwisi ngo basokuruza ntabwo bafite imiryango yifungura, ngo twebwe ngo tusiga tugera zigifungura. Byaratangiye kera. Za telecommande remote Imana yaziremye kera. Petero imyuru imaze kuvaho, marayika nabwo yagiye afata urufunguzo ngo pa oya avuze nkurikira. Imiryango y'ibyuma gereza y'Abaroma yabona marayika. Amen. Automatisme n'amagari ya none yaremwe kera. Imana ishimwe. Amen. Hallelujah. Bariya bagabo sinzi ibyabo, bo bamaze guturwa hasi kabiri. Ntabwo gati umugabo ntabwo yoroshye twiruke, kuko bari bafashwe mbiri, kuko bari muri power badakontrola. Biratangaje ukuntu batigeze biruka, nuko izite embrigade, bari bafashwe mbiri n'imbaraga z'umwijima batabasha kwigobotora. Natwe iyo turi muri supernatural, iyo turi mu mbaraga z'umwuka, amen, Imana itujyanye mu bisha gukora ibintu. Kera waramaze kubisohokamo ibyo bihe, umaze kubisohokamo nivuga utuvuga nka Petero bajyana marayika, bavuye muri gereza, noneho marayika aramujyana kugeza hagati y'umurwa. Birumvikana ko ari Yerusalemu. Marayika atagenda aramubura. Petero ahagara wenyine.
ngo nari meze nk'urota ngo ariko ubu niyo ngimenya yuko umwami Imana yatumye marayika wayo kumvanamo mu maboko ya Herode. Kubera isi atabimenye amusanze muri gereza, kuko atabimenye amukurikira, kuko yabimenya ako kanya nuko wari wazanye supernatural, wari wazanye puissance surnaturelle, wari wazanye ibyo bihe Petero arimo yari yamaze kugenda. Nuvuga ngo Petero avuye muri supernatural realm dans le domaine de l'esprit, none abaye uw'inyama n'amaraso. Ahita abona ati bya bintu nari nzi ko ndi mu nzozi. Iyo Imana irakuvana ahantu ikojyana ahandi, uwo mwanya umera nk'uri mu nzozi, ntabwo uzi ibyo biraba, uzabimenya nyuma. Niba ati ariko se ibintu ntabivuyemo gute? Wowe uribaza ngo ibibazo byawe uzabivamo gute? Reka Yesu abyinjiremo gusa. Ntabwo uzamenya uko byagenze, ahubwo ibyo bihe ubisohotsemo niho ka kenge kabene Adamu kahita kagaruka. Wayibise ko ni kw'Imana ikora, ko ni kw'Imana ikora. Rero Zaburi 110 ni Zaburi, c'est un psaume qui exalte le Seigneur Jésus, le Christ. ni zaburi ishira hejuru umwami ari we Kristo. Amen. Alléluia. Alléluia. Hanyuma Zaburi 111, muraza ko zose zitwa Zaburi n'indirimbo z'amashimwe. Amen. Icyo ukwiye kumenya niki? Zaburi 111 kuza kuri Zaburi 113. Amen. Itangirana n'ijambo ngo louer l'Éternel. Shime Uwiteka. Somari. Mubyumve amagambo y'Imana yose afite impamvu buri jambo aho riri. Zaburi 111 itangirana niki? Nzashimisha Uwiteka umutima wanjye wose. Zaburi 112 ivuga iki? Umurongo wa mbere gusa. Hahirwa ubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye. Psaume 111 à 113 itangirana ngo louer l'Éternel. Himbaza Uwiteka. Wenda mu Kinyarwanda ushobora kuba atari birabona ariko niko bimeze. Bashiraho haleluya. Haleluya. C'est ça. Haleluya c'est kuvuga iki? Imana himbazwe. Louer Yahweh. Muhimbaze Imana. Psaume 111 louer. Psaume 112 louer. Psaume 113 louer. Murabona ngurikira. Mukuri hari impamvu muka yabikoze gutyo. Nuvuga kuva ku Zaburi 111 kuza kuri Zaburi 113 itangira no gushima Uwiteka. Zaburi 115 kandi izo Zaburi za mbere guhimbaza Uwiteka niyo yibanza, sibyo? Zaburi 115 kuza kuri Zaburi 117 yo gushima Uwiteka bisoza Zaburi. Soma imwe gusa usome Zaburi 115 turebe ko ibanza nkuko izindi zabanje. Aho gusome yanyu umurongo wa nyuma. Haleluya. Voilà. Wa Zaburi 115 kuza kuri 17 haleluya niyo ifunga. Hanyuma Zaburi 126 kuza kuri Zaburi ya 50 ya nyuma. Amen. Omereza kuko aho ni Imana ishaka ko tujya. Dore ibanza haleluya ikarangiza haleluya. Fatimwe hari haleluya. Mirongo ine itangira mutima wanjye shima Uwiteka. 146 mushima Uwiteka. Haleluya. Haleluya.
kuko ari byiza kuririmbira Imana yacu ishimwe. Haleluya. Haleluya. Ibihumeka byose bishima Uwiteka. Haleluya. Haleluya. Amen. Urabona ko ya mbere ibanziriza no gushima. Haleluya. Iyindi kategori ya zaburi, amen, yo igasoza ivuga ngo haleluya. Amen. Anyuma ya kategori ya nyuma ikavuga haleluya itangira igasoza haleluya. Ni ukuvuga ngo mu rugendo rwacu n'Imana, amen, ni ngombwa, haleluya, yuko amashimwe yacu agenda crescendo, agenda azamuka. Piga amakofi kwa Bwana Yesu Kristo. Amashimwe akwiye kugenda azamuka. Umutima utubaka gushima, uwo mutima uzahora wumye. Imana ishimwe. Uzahora wumye. Kandi wumvise ko imbaraga ziba hehe? Imbere. Mu muntu w'imbere. Zaburi 111, amen, mbere na mbere ikangurira Abisirayeli kwibuka urugendo rwabo kuva muri Egiputa bacungurwa, bakibuka kuva muri ijoro bacungurwa ngo n'umunsi twibutse Pasika, sibyo? Bakibuka rya joro rya Pasika, amen, bakibuka urugendo rwose by'Imana yagiye ikora, bakibuka ubuzima bw'imyaka 40 mu butayu Imana yagaburira manu, amen, bitari byo kurya byo muri isi. Imana ivuga ngo je leur ai donné la nourriture des grands, nabahaye ibyo kurya by'abakomeye, ngo nabakopesheje ngo manu yo mu ijuru y'abahambaye. Noneho bakibuka bambuka inyanja itukura imyaka 40 mu butayu, imirimo yose y'Imana, uko yakubise urutare amazi akaboneka, uko yabagabuririye manu, uko inkweto zabo n'imyenda itigeze bisaza, byose bakabyibuka, nta ndwara zigeze zibafata muri ya butayu. Amen. Alléluia. Parce que Dieu prenait soin d'eux. Narabitwararikaga. None bakibuka bambuka Yorodani, ukuntu bambutse mu buryo bw'itangaza, isanduka y'Uwiteka, amen, amazi ya Yorodani ayibonye arabisanduka y'Uwiteka, amen, bakambuka Yorodani, bakibuka rero amateka yabo n'Imana uhereye kuri Pasika rya joro muri Egiputa, amen, ku mwaka wabo ugira 430 bari mu buretwa, noneho ngo bizamure muri bo. Haleluya. Ariko iyo zaburi irahita igenda kure. Amen. Haleluya. Amen. Donc le psaume 111, ndagaruka mu Kinyarwanda cyacu. Zaburi 111, bien sûr ça fait partie des cantiques de louange. biri mu ndirimbo z'amashimwe. Au verset premier nous pouvons dire ku murongo wa mbere dushobora kuvuga que le psalmiste révèle le bonheur de l'homme qui craint l'Éternel. Ivuga ku mahirwe y'umuntu wubaha Imana. Le psalmiste. Umwanditsi wa Zaburi yavuze ku mahirwe y'umuntu wubaha Imana. Donc je louerai l'Éternel de tout mon cœur dans la réunion des hommes droits et dans l'assemblée. Nzahimbaza Imana hagati y'ubwoko bw'Imana bukiranuka. Voilà, le premier verset c'est la célébration des œuvres de l'Éternel. Umurongo wa mbere ni ugushira hejuru kwamamaza imirimo y'Uwiteka. Le verset 2 c'est le bonheur de l'homme qui craint l'Éternel. Umurongo wa kabiri ni amahirwe y'umuntu wubaha agatinya Imana. 3 c'est la célébration du nom de l'Éternel. Umurongo wa gatatu ni guhimbaza no gushira hejuru izina ry'Uwiteka. Il faut magnifier l'Éternel. Kwiriye gushira hejuru izina ry'Uwiteka. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Et puis 5,
4, la grandeur et puissance du Dieu de Jacob. umurongo wa kane ni ubukomezi no gukomera kw'Imana ya Yakobo. Ça veut dire, dans tous ces versets, c'est célébrer les œuvres de Dieu. Nuvuga ngo muri iyi mirongo yose ni ukwamamaza imirimo y'Imana. Alléluia. Amen. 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 Donc, il faut louer l'Éternel Rero ukwiriye guhimbaza Imana du début à la fin de ta vie. uhereye ku tangiriro no ku musozo w'ubuzima bwawe. Le seul Dieu bon et vivant. Imana yonyine nziza kandi Imana nzima. La louange, c'est à l'Éternel parce qu'il il délivre de la mort. Uwiteka ni ukwiriye icyubahiro kuko ni ubatura mu rupfu. Et puis, la louange doit être universelle, adressée au Dieu de bonté et de vérité. Kandi ukuranywa kureba abantu bose biganisha ku Mana inkomoko y'ineza. Et puis, Dieu nous plonge aussi dans le règne millénaire de Jésus, où nous allons célébrer sa grandeur. Andi Imana ikatwinjiza mu ngoma y'imyaka igihumbi ya Yesu Kristo, aho tuzaba turamya Imana mu neza yayo. Donc, dans les psaumes, Rero muri Zaburi il y a une révélation du plan global de Dieu. harimo ihishurirwa ry'umugambi w'Imana wuzuye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc, la célébration des œuvres de l'Éternel Rero kwamamaza imirimo y'Uwiteka est au centre des psaumes. niyo iri mu mutima wa za Zaburi. Les psaumes sont là pour célébrer la grandeur de Dieu. Zaburi zanditse kugira ngo duzamure ubukomezi bw'Imana. Célébrer sa bonté. Kwamamaza ineza yayo. Célébrer son amour. Kwamamaza urukundo rwayo. Célébrer ses desseins. Kwamamaza imigambi yayo. Célébrer sa sollicitude. Kwamamaza combien il prend soin des fils des uburyo hommes. yitwararika umwana w'umuntu. Les psaumes za Zaburi couvrent tous les domaines de notre vie. zikubiyemo ibigize ubuzima bwacu bwose. Si tu plonges dans les psaumes, niwinjira muri za Zaburi, l'issue c'est Alléluia. ikivamo nuko uhita ushima Imana. Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Amashi menshi ku Mwami Yesu Kristo. Donc, je vais vous résumer en en 4 points. Rero ngiye kubaha incamake mu ngingo enye. L'essentiel de ce psaume 111. Icy'ingenzi gikubiye muri Zaburi 111. Ce cantique de louange Rero iyi ndirimbo yo kuramya no guhimbaza Imana résume en quelques mots la grandeur des œuvres de l'Éternel ni incamake y'imirimo ikomeye y'Imana depuis la sortie d'Égypte uhereye mu kusohoka muri Egiputa jusqu'à l'occupation de Canaan. kugeza aho bigaruriye Kanani. Donc l'Éternel se révèle successivement. L'Éternel se révèle à travers ce psaume successivement comme Dieu de rédemption, Imana igenda yishura muri Zaburi mbere na mbere nk'Imana icungura par la délivrance de la servitude d'Égypte. mu kubohora mu bubata bwa Egiputa. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Et puis se révèle comme Dieu de fidélité, ahandi Imana ikihishura nk'Imana yo kwizerwa en nourrissant son peuple dans le désert. mu kugaburira ubwoko bwayo mu butayu. Dieu de l'alliance donnée sur le mont Sinaï. mu isezerano Imana yatanze ku musozi wa Sinayi. Dieu révèle sa puissance Imana irahishura imbaraga zayo en introduisant Israël dans son héritage. mu kwinjiza Isirayeli mu gihugu cy'isezerano. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc cela amène l'adorateur à célébrer l'Éternel de tout son cœur. Rero ibyo bituma wa muramyi ahita ahimbaza Imana n'umutima we wose. Dans la compagnie des hommes droits. Ari mu Donc iteraniro de l'église, de l'assemblée de Dieu. ari mu iteraniro ry'abantu ry'abakiranutse ubwoko bw'Imana. Qui ont été retirés de l'iniquité. bavanwe mu byaha. Et à l'occasion des fêtes solennelles consacrées à l'Éternel, il y a beaucoup d'alléluia.
qui monte vers le trône. rero mu bihe byategetswe byo guterana hakazamuka iyo haleluya ariko gushima imana. Mais l'important est le suivant. Ariko Le point important, icy'ingenzi ni iki? c'est que Dieu veut que son peuple se rappelle au mémorial de la Pâque. Nuko ubwoko bwayo bwibuka ibyabaye ku munsi wa Pasika. C'est ça le début. Niyo ntangiriro. C'est le fondement. Nirwo rufatiro. La Pâque Pasika juive. Pasika y'abayuda. Ils doivent toujours se le rappeler chaque année Igihe cyose buri mwaka bagomba guhora bibuka pour ne pas oublier kugira ngo batibagirwa la rédemption. ugucungurwa Que Dieu est descendu en Égypte ko Imana yamanutse muri Egiputa pour prendre un peuple au milieu de notre peuple, kugira ngo ivane ubwoko hagati y'ubundi bwoko à bras étendus et par sa puissance. n'amaboko yarambuye y'imbaraga. Ça, c'est le peuple de l'Ancienne Alliance. Rero ubwo ni ubwoko bw'isezerano rya Et nous qui kera. sommes le peuple de la Nouvelle Rero Alliance, twebwe ubwoko bwo mu isezerano risha, Dieu a établi son mémorial. Imana yashizeho urwibutso. Il faut toujours en esprit Igihe cyose mu mwuka mu bitekerezo byacu se rappeler de la colline de Golgotha, kwibuka ku musozi wa Golgotha, là où Dieu, aho Imana le Créateur, umuremyi était en Christ, yari hari muri Kristo se réconciliant avec le monde. yiyunga n'isi. À la croix du Calvaire, Ku musaraba wa Kalvari Dieu a révélé sa puissance. Imana yahishuye imbaraga zayo, Parce qu'il est écrit, kuko byanditswe ngo par la croix, kubw'umusaraba il a dépouillé les dominations, yambuye abatware n'abanyabushobozi, les autorités, abanyabushobozi et il les a livrés publiquement en spectacle, abahemura ku mugaragaro, en triomphant d'elle par la mort à la croix. abahindura ubusa kubw'umusaraba. La croix, ce n'est pas un symbole de faiblesse. Umusaraba ntabwo ari ikimenyetso cy'intege nke. La croix, c'est un symbole de la puissance de Dieu. Umusaraba ni ikimenyetso cy'imbaraga z'Imana. Parce que nous puissions appeler la faiblesse, Kuko icyo dushobora kwita intege nke, parce que nous pouvons appeler une faiblesse, icyo dushobora kwita intege nke, Dieu l'a transformé en puissance. Imana yagihinduye icy'imbaraga. Parce qu'à la croix, Kuko ku musaraba Satan et ses acolytes, Satani n'abambari be bose, Satan avec ses démons, Satani n'abadayimoni be il a cru en finir avec Jésus. bari bazi ko bagiye kurangiza Yesu, Mais c'est à la croix même ariko ni ku musaraba nyine où Satan a signé sa défaite. niyo Satani yasinyiye gutsindwa kwe. La signature de Satan, Sinatire ya Satani qu'il est vaincu ko yatsinzwe devant le Fils de Dieu, imbere y'umwana w'Imana, c'est par la mort de Jésus à la ni croix. mu rupfu rwa Yesu ku musaraba. Alléluia. Amen. Donc les Juifs Rero abayuda doivent se rappeler la Pâque, la nuit là, bagomba guhora bibuka rya joro rya Pasika, où Dieu est descendu en Égypte aho Imana yamanutse muri et Egiputa qui les a délivrés de la servitude de Pharaon. ikababatura mu buretwa bwa Et Farawo. pour nous, Ariko kuri twebwe notre mémorial, urwibutso rwacu qui doit toujours faire jaillir en nous, Alléluia, rukwiye guhora ruzamura muri twe, haleluya, c'est à la croix de ni ku Golgotha, musaraba wa Golgota, où Jésus aho Yesu a pris sur lui notre malédiction, yikoreye imivumo yacu, a pris sur lui nos péchés, yishizeho ibyaha a byacu, pris sur lui toutes les conséquences du péché. yishizeho ingaruka zose z'ibyaha. Et à la croix du Calvaire, Rero ku musaraba w'i Kalvari, lorsque le Fils de Dieu agonisait, aho umwana w'Imana yavaga amaraso, à la croix, ku musaraba lorsqu'il est agonisé, igihe yari ari gupfa, à ce moment-là, ari ku mfiro aho ngaho, les puissants des ténèbres imbaraga z'umwijima et les hommes méchants, n'abantu b'abagome ils ont cru que ça n'est fini avec cet homme. bari bibwiraga ko birangiye iby'uwo mugabo. C'est fini avec Jésus de Nazareth. Ibya Yesu Kristo w'i Nazareti birarangiye. Il a guéri, il a sauvé plusieurs qui se sauvent lui aussi. Yarakijije abantu, yaratabaye abantu, nawe yikize. Là, nous avons vu la puissance de méchanceté. Aho twabonye imbaraga z'ubugome, Nous avons vu le cynisme à l'état pur. twabonye ubugome burenze, Nous avons vu le sadisme twabonye abantu bishimira à l'état umuntu chimiquement ubabaye, pur. aho umuntu yashimishwa n'umubabaro wundi. Mais Jésus le regardait. Ariko Yesu Mais le yarabitegerezaga, Père savait ce qu'il fait. ariko data yari azi ibyo ari gukora. Et lorsqu'il a dit
Eloi, Eloi, lama sabachthani. rero aho igihe yavugaga ngo Eloi Eloi lama sabachthani, Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? mana yanjye niki kikundegesheje. Et le dernier cri a été, rero ijwi rya nyuma yasohoye, tout est accompli. byose birarangiye, It's finished. birarangiye. À ce moment-là, aho ngaho rero Satan a compris satani niyo yasobanukiwe qu'il a été piégé yuko yaguye mu mutego, par le Dieu vivant. yaguye mu mutego w'Imana Et la nzima. victoire Imero intsinzi a été emportée. yarabonetse, Jésus a triomphé. Yesu yaranesheje, Non seulement par la résurrection, bitanyuze gusa mu muzuko, a commencé par sa mort à la croix. ahereye ku rupfu rwe Et la rw'umusaraba résurrection, n'umuzuko we, ça a été le total. niyo byabaye umusozo. Ça a été le total. Ça a été le total. aho rero niyo byabaye umusozo, umuzuro. Jésus a payé nos traditions. Yesu Nos traditions. Tu sais, quand tu vas au restaurant, il a payé nos traditions. Yesu yaratwishuriye Il icyo a twari payé nos tubuze, factures. yishyuye fagitire yacu. Jesus has paid all your bills. Yesu yishyuye fagitire yawe. Clap your hands for Jesus. komera amashyi Yesu, Il a payé tes factures. yishyuye fagitire Il yawe, a payé tes factures. yishyuye inyemezabwishyu Tu n'as yawe. plus de dette envers nta Satan mwenda ugifitiye satani, pour demeurer dans sa servitude. kugira ngo ukomeze kuba mu buretwa bwe. Jésus a payé. Yesu yarishyuye, Il a tout payé. yishyuye byose, Aucune dette n'est restée impayée. nta mwenda n'umwe wasigaye utishyuwe. You must be free from Satan bondage. ugomba kugira umudendezo munsi y'ubutwari You bwa must satani. be free from Satan's bondage. ugomba kugira umudendezo ukava munsi y'ingoyi za satani. There is no reason nta mpamvu n'imwe to stay under the power of Satan. yo gukomeza kuba munsi y'ubutwari bwa satani. Jesus has paid all your bills. Yesu yishyuye imyenda yawe yose. Now, ubu noneho come out ngwino sohoka, from slavery. sohoka mu bubata. Jesus has overcome Yesu yaranesheje the power of his enemies. imbaraga z'abanzi be. Today, uyu munsi I have a message for you, gufitiye for ubutumwa the whole church. ku itorero In the name of mu Jesus, izina rya Yesu. today, uyu munsi your God Imana is saying to you, irakubwira, He's saying to you, irakubwira you believer, mwebwe abizera, you son of God, mwebwe abana b'Imana, you daughters of God, mwebwe abakobwa all the b'Imana, children of God. mwese abana b'Imana. God is saying, Imana iravuga, iravuga, rule in the midst of your enemies. mutegeke hagati y'abanzi banyu, Rule. mutegeke. Hallelujah. Amen, Hallelujah. amen. Our hearts imitima yacu must be filled igomba kuba yuzuye by praises, amashimwe, because God in Christ has overcome kuko the devil. Imana muri Kristo yanesheje satani. No witchcraft. nta bupfumu, No witchcraft. nta mbaraga z'ubupfumu, No witchcraft nta mbaraga z'abarozi can harm us. zishoboye kugira icyo zidutwara. No power. nta mbaraga na zimwe. Hallelujah. Amen. From the dark world ziva mu mbaraga z'umwijima can stand against us, zishobora kuduhagarara imbere, because God is for us. kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Who can be against us? umubisha wacu ninde? Our Lord umwami wacu has overcome Satan and his power. yaneshe satani n'imbaraga ze. Hallelujah. Amen. No poverty. nta bukene, Spirit of poverty. umwuka w'ubukene, Spirit of illness. umwuka w'uburwayi, All kind of weakness. ubwoko bwose bw'intege In nke. Jesus Christ, muri Yesu Kristo we are more than conquerors. turabanesha barusha abandi, We are more than conquerors. turabanesha barusha abandi. Je vais vous voir sauter de joie. bashaka kubona musimbuka munezerewe, Je vais voir sauter de joie. musimbukana ibyishimo, Parce que le psaume
111 kuko zaburi 111 nous appelle à nous rappeler iduhamagarira kwibuka ce que Dieu a accompli à la croix. ibyo Imana yakoze ku musaraba, Pour que des cantiques de louange montent dans nos cœurs. kugira ngo indirimbo z'amashimwe zizamuke mu mitima yacu. Remember the work of God Mwibuke umurimo Imana yakoze on the cross. ku musaraba. Remember the cross. Mwibuke umusaraba, And start praising God. maze mutangire mushima Imana. Remember the cross. Mwibuke umusaraba, And start praising maze God. utangire ushime And Imana, start worshiping God. kandi utangire uhimbaza Imana. Quels que soient les problèmes que tu traverses maintenant, Ibibazo waba uri kunyuramo byose, quels que soient les défis qui sont dans ta vie, ibiguhagaze imbere mu buzima bwawe, quelle que soit l'adversité qui s'oppose à toi, rero intambara ibiguhagaze imbere, quelle que soit la nature de tes problèmes, ibibazo waba ufite byose, Dieu te ramène à la croix. Imana ikugaruye ku musaraba. Remember the cross. Ibuka umusaraba, Kumbuka msalaba. ibuka umusaraba, Rappelle-toi de la croix. ibuka umusaraba. Comme le juif est appelé à se souvenir de la Pâque. Nk'uko umuyuda yarahamagariye kwibuka pasika, La puissance de Dieu qui a été déployée. imbaraga z'Imana zasutswe, Et se rappeler après les miracles tout le long de son pèlerinage. maze bakibuka Pérégrination. n'ibitangaza by'Imana mu rugendo rwabo rwose, Jusqu'à ce que Dieu les fasse entrer dans la terre promise. kugeza aho Imana ibinjiza mu gihugu cy'isezerano. Il n'y a que les louanges qui Ni doivent monter. amashimwe gusa Et itazamuka. pour nous de la nouvelle alliance, Rero kuri twebwe ab'isezerano rishya, ça commence à la croix. bihera ku musaraba, Ça commence à la croix. bitangira ku musaraba. The cross is the beginning of our new life. Umusaraba niyo tangiro ry'ubuzima bwacu busha. The cross, the beginning Umusaraba niryo tangiriro of your victory. y'intsinzi yawe. The cross, the beginning Umusaraba ni itangiriro of your enlargement. yo kwagukirwa kwawe. The cross is your start. Umusaraba niryo tangiriro. The cross is your starting point Umusaraba niyo tangiriro ryawe. to glory. Ugana mu From the bwiza cross, uhereye ku musaraba. God is calling us Imana iraduhamagarira to go. kugenda. Hallelujah. Amen. From glory to glory. Tuva mu bwiza tujya mu bundi bwiza. Il nous appelle. Araduhamagara. La première catégorie de ces psaumes-là dont on a fait allusion, Icyiciro cya mbere cya zaburi twize c'est Alléluia au commencement. zitangirana na Alléluia. Et la seconde partie, le groupe là des psaumes, Alléluia est à la fin. Rero icyiciro cya kabiri Alléluia niyo isoza. Et le dernier groupe des Rero psaumes, icyiciro cya nyuma cya za zaburi Alléluia au début, Alléluia ni Alléluia itangira, à la fin. Alléluia igasoza. Ça veut dire quoi? Bisobanuye iki? Your life Ubuzima bwacu must be surrounded by praise. bugomba kuba bugoswe n'amashimwe. Amen. Ta vie doit être entourée de louanges. Ubuzima bwawe bugomba kuba bugoswe n'amashimwe. Ta vie au devant, à derrière, à gauche, à droite, tu dois baigner dans une vie de louange. Ubuzima bwawe imbere inyuma ku mpande ukwiriye koga mu buzima bw'amashimwe. Tu vas me dire ceci. Tu vas me dire ceci. Urambwira gutya, Mais comment est-ce qu'on peut vivre dans la louange chaque jour avec les problèmes de ce monde? none se ni gute umuntu yabaho igihe cyose ashima kandi hari ibibazo hano ku isi? Justement, Yego birumvikana, c'est au milieu de ces problèmes ni hagati nyine y'ibyo bibazo où doit jaillir la louange. niho hagomba kuzamuka amashimwe. Parce qu'il dit domine au milieu. Kuko Imana yavuga ngo tegeka hagati y'abanzi bawe. Domine au milieu. Tegeka hagati. Ce n'est pas dominer loin Ntabwo ari de tes ugutegekera, adversaires. ntabwo ari ugutegekera kure y'umwanzi wawe. Il dit domine au milieu de tes ennemis. Tegeka hagati y'abanzi bawe. Domine au milieu de la faim. Tegeka hagati y'inzara. Domine au milieu de la maladie. Tegeka hagati y'uburwayi. Domine au milieu des attaques de tout genre. Tegeka hagati y'ibitero bitandukanye. Domine au milieu du chômage. Tegeka hagati y'ubushomeri. Domine au milieu des ténèbres. Tegeka hagati y'umwijima. Domine, domine, domine. Tegeka. Dieu ne veut pas voir dans ton cœur jaillir des émissements
imana nagushaka kubona umutima wawe hasohokamo imyitotombo ou des paroles qui ne glorifient pas son nom. cyangwa se amagambo adahesha imana icyubahiro. Psaume 111 Zaburi 111 ne parle pas seulement aux Hébreux mais à nous aussi. ntago ibwira abaheburayo gusa ahubwo natwe iratubwira. Jésus est exalté dans le psaume 110. Yesu yahawe ikuzo muri Zaburi 110. Dieu lui dit, domine over tes ennemis. Imana iramubwira ngo tegeka hagati y'abanzi bawe. Tu es sacrificateur pour toujours selon l'ordre de Melchisedec. uri umutambyi iteka ryose mu rwego rwa Melchisedeki. Domine over tes ennemis. ariko tegeka hagati y'abanzi Et le bawe. psaume 111, Zaburi 111 Dieu nous dit, rappelez-vous de mes œuvres, Imana iratubwira ngo mwibuke imirimo yanjye, surtout l'œuvre de la croix, cyane cyane umurimo wakoretse ku musaraba, qui est le commencement de toute l'aventure avec Dieu. ariryo tangiriro ryo kugendana n'Imana. Alors, en vous rappelant mes œuvres, rero mu kwibuka imirimo yanjye, là vous allez comprendre aho rero niho musobanukirwa que là où vous êtes même, ko aho muri n'ubu ngubu, quelle que soit la situation, ibihe murimo byose, il y a une puissance qui va venir sur vous. hari imbaraga zibazaho. En vous rappelant, mu kugenda mwibuka, en vous rappelant mu kugenda mwibuka les œuvres grandioses de Dieu, imirimo itangaje y'Imana, il y a une puissance surnaturelle qui descend sur hari vous. imbaraga z'Imana zibamanukira, Et cette puissance maze izo mbaraga vous rend capable de dominer au milieu de ces choses. ziduha ubushobozi bwo gutegeka hagati y'ibyo turi La kubamo. Bible dit, Bibiliya avuga ngo nous attendons du ciel Jésus. dutegereje mu ijuru Yesu, Nous attendons du ciel Jésus-Christ dutegereje Yesu azava mu ijuru, qui va transformer notre corps d'humiliation uzahindura imibiri yacu y'igisuzuguriro en corps glorieux, mu mibiri y'ubwiza, semblable au sien. umubiri usa n'uwe. Pourquoi? Kuki? Et la Bible dit, Bibiliya irabivuga, par la puissance qu'il a de s'assujettir toutes choses. kubw'imbaraga afite zo kwigandurira byose. Jesus has power to bring everything under his control. Yesu afite ubutware bwo gufata buri kintu cyose akagishyira munsi y'ubutware bwe. Les paroles peuvent changer complètement ta vie. Aya magambo ashobora guhindura ubuzima bwawe bwose. Il faut qu'en quittant ce lieu, Ukwiriye gufata mu kuva hano, que le faible dise je suis fort, umunyantege nke avuge ndakomeye, que le pauvre dise je suis riche, umukene avuge ngo ndi umutunzi, que l'aveugle dise je vois. impumyi ivuge ndabona. Alléluia. Amen. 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 Philippiens 3, Abafilipi igice cya 3 verset 20-21. umurongo wa 20 n'uwa 21. Là, nous pouvons vraiment sauter de joie. aho rero dushobora kwishima. Il y a une espérance extraordinaire. hari ibyiringiro bidasanzwe. naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava ari we mwami Yesu Kristo, uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Amen. Afite imbaraga. Amen. Musubira mu magambo. Ariko seba ndugu yangu, akanwa bakaduhera iki kugira ngo tuvuge ibyiza bye? Amen. Amen. La louange est si aux hommes droits, amashimwe yagenewe abakiranutsi, qui transformera le corps de notre humiliation en le rendant semblable au corps de sa gloire par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. uzahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu akawushushanya n'umubiri w'ubwiza bwe, kuko afite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose. Amen. Comment cela est possible? ese ni gute ibyo bishoboka? C'est parce que il a le pouvoir nuko afite ububasha de s'assujettir toutes choses. zo kwigandurira byose. Écoutez-moi bien, toutes choses. munyumve neza, byose. Jesus has power Yesu afite ubutware to subdue zo kwigarurira everything gushyira buri kintu cyose under his authority. munsi y'ubutware bwe. Say everything. muvuge ijambo ngo byose. Udondagure ibyo byose umwanya bikubuza kunezerwa, nabyo birimo. Amen. Amen. Byose
ngo afite ubushobozi bwo kugira kubishyira munsi y'ubutware bwe. Est-ce que urabyemera ibyo? Amen. Alléluia. Je vais terminer en vous disant, ngiye gusoza mbabwira se souvenir des œuvres de l'Éternel, kwibuka imirimo y'Imana c'est un grand secret ni ibanga rikomeye pour vivre continuellement kugira ngo ubeho umunsi ku wundi, une vie de victoire, ube mu buzima bw'intsinzi, une vie pleine de louanges. ubuzima bwuzuyemo amashimwe. Parce que Satan veut que nous oublions kuko satani aba ashaka ko twibagirwa ce que Dieu a fait ibyo Imana yakoze, pour que nous puissions nous plonger entièrement dans nos soucis quotidiens. kugira ngo atwinjize mu kwitotombera iby'ubuzima bwacu bwa Les buri munsi. soucis quotidiens. S'occuper des soucis quotidiens. twebwe tukwitwararika gusa ibyo dukeneye bya buri Le munsi, train-train de la vie. iby'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Dans 5 minutes, on va prier. mu minota 5 tureta dusenga Pour que chaque personne ici, kugira ngo buri muntu wese uri hano, si tu n'as pas encore rencontré Jésus, aujourd'hui, il faut que tu le rencontres. niba utarahura na Yesu uyu munsi uhure nawe. Je vais t'appeler ici ndaza kuguhamagara hano pour que Jésus entre dans ta vie. kugira ngo Yesu yinjire mu buzima bwawe. Et toi qui as déjà reçu Jésus par la foi, rero wowe wamaze kwakira Yesu kubwo kwizera, tu as besoin maintenant ubu rero ukeneye d'être investi guhabwa de ce pouvoir ubwo butware de dominer au milieu de tes ennemis. no gutegeka hagati y'abanzi bawe. Ici, c'est habari za dini. Izi ntabwo ari inkuru z'idini, Non, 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 ça c'est la parole de Dieu. iri ni ijambo ry'Imana. Heureux celui qui croit. hahirwa uyizera. Alors suivez-moi. Rero mukurikire. Alléluia. Amen. Il a le pouvoir afite ububasha de s'assujettir toutes choses. byo gushyira byose munsi y'ubutware bwe. Satan ne veut pas satani ntabwo ashaka que tu comprennes cela. yuko ibyo C'est ubisobanukirwa. pourquoi il crée des religions. niyo mpamvu arema amadini. Par définition simple. mu busobanuro mu buryo bworoshe, Religion, ça veut dire quoi? idini bisobanura iki? Si je me rappelle bien, ça s'appelle en latin relegere, c'est-à-dire qui lie, lien. ni ukuvuga ngo idini bisobanura ni ikintu gihuza. La religion, c'est l'effort de l'homme pour atteindre Dieu. ni ukuvuga ngo idini bisobanura imbaraga z'umuntu akoresha kugira ngo agere ku Mana. Toi, tu n'atteindras jamais Dieu par tes efforts. wowe ntacyo mu mbaraga zawe ntabwo ushobora gusingira iby'Imana. Durant toute l'histoire de l'humanité, mu mateka yose y'inyoko muntu, l'homme n'a jamais atteint Dieu par ses efforts. umuntu ntabwo yigeze asingira Imana akoresheje imbaraga ze. Voilà pourquoi Dieu est venu lui-même en Jésus-Christ. niyo mpamvu Imana yizi ubwayo muri Yesu Kristo. Et il a dit, iravuga ngo me voici, ndi hano, Emmanuel, Dieu avec les hommes. Emmanuel, Imana hagati y'abana b'abantu. Je viens vous donner nje kubaha gratuitement ku buntu ma justice. ugukiranuka kwanjye. Et à partir d'aujourd'hui, kandi uhereye umunsi vous allez marcher dans ma justice. muratangira kugendera mu gukiranuka Ce qui kwanjye. était impossible à ibitashobokaga cause de la faiblesse de la chair, kubera intege nke za kamere, en moi, muri nge je vais le rendre possible. ndaza gutuma bishoboka. C'est pourquoi nous sommes baptisés Saint-Esprit, niyo mpamvu tubatizwa umwuka wera pour que nous puissions vaincre comme Jésus a vaincu. kugira ngo tubashe kunesha nk'uko Yesu yanesheje. L'Esprit, umwuka wera dans ce qu'il fait entre autres, mu bintu bitandukanye mu byo umwuka wera akora hamwe Dans nos n'ibindi mu buzima bwacu, c'est nous donner la capacité qu'avait Jésus. ni ukuduha ubushobozi n'imbaraga nk'iza Yesu. C'est pourquoi Jésus a dit, niyo mpamvu Yesu yavuze, vous connaissez beaucoup de choses sur moi, muzi ibintu byinshi Pierre, binyerekeyeho mwebwe ba Petero, n'allez pas annoncer maintenant. nimujye kubivuka kubyamamaza ubu ngubu, Parce que kubera ko il y a un combat qui vous attend. kuko hari urugamba rubategereje. Alors vous ne pouvez pas vaincre Satan et son armée avec des paroles rero ntabwo mushobora kunesha satani n'amagambo gusa ou un beau langage. cyangwa se no kumenya kuvuga. Alors vous devez avoir rero mukwiriye kugira la puissance d'en haut. imbaraga zo mu ijuru. Le Saint-Esprit survenant sur vous, mwuka wera azabazaho, vous recevez une puissance. muzakira ubushobozi. Là vous serez en mesure aho rero niho muzaba de porter l'évangile. mufite ubushobozi bwo gutwara ubutumwa bwiza. Parce qu'avec le Saint-Esprit, kuko hamwe n'umwuka wera c'est Jésus lui-même qui se présente. ni Yesu wenyine ubugaragara. Alléluia. Amen. Un chrétien sans le Saint-Esprit, umukristo udafite umwuka wera il ne peut jamais résister devant le diable.
diable. ntabwo ashobora guhagarara imbere ya satani. Alors, la bonne nouvelle est la suivante. Rero inkuru nziza niyi, Il faut nous rappeler rero dukwiriye kwibuka que notre victoire ko intsinzi yacu nous a été acquise à la croix. twayironkeye ku musaraba, Et après la croix, maze nyuma y'umusaraba nous assistons à la résurrection. turabona kuzuka. Le même homme crucifié, wa wundi nyine wabambwe 3 jours après, il est ressuscité. nyuma y'iminsi 3 Et yarazutse. après la résurrection, Nyuma rero y'umuzuko, alléluia, amen, nous voyons Jésus du ciel envoyer le Saint-Esprit. turabona Yesu kuva mu ijuru yohereza umwuka wera, Et le Saint-Esprit, maze umwuka wera c'est Jésus démultiplié. ni Yesu none ukubye inshuro nyinshi. Jésus en toi, Yesu muri wowe, Jésus en toi, Yesu muri wowe, Jésus en moi, Yesu muri le nje, Christ en toi, Kristo muri le wowe, Christ en toi, Kristo muri wowe, le Christ en na celui-là, Kristo muri le uriya, Christ chez les Togolais, Kristo mu banyatogo, chez les Togolais, mu banyatogo, chez les Zambiens, mu chez banyazambiya, les Chinois, mu bashinwa, chez les Rwandais. mu banyarwanda. Le Christ est partout et en tout. Kristo hose kandi muri byose. Amen. C'est cela la bonne nouvelle. Niyo nkuru nziza. Il faut nous rappeler Dukwiriye kwibuka ce que Dieu a fait. ibyo Imana yakoze. Là, si nous sommes dans la déprime, Rero niba turi aho twihebye, en nous rappelant mu kwibuka ce que Dieu a fait, ibyo Imana yakoze, il y a une puissance hari imbaraga qui nous fait remonter zitari zituzamura, from the bottom, bikatuvana hasi, from the bottom of depression, bikatuvana hasi mu kwiheba, to the highest place in Christ. katwinjiza ahera muri Kristo. Maintenant, je vais vous inviter Rero ngiye kubahamagarira que chacun voie ses ennemis, ses adversaires. buri wese arebe abanzi be. Comprenez bien, ce ne sont pas des hommes. Mumenye neza ko atari abana b'abantu. Amen. Alléluia. Amen. Derrière chaque acte que la Bible qualifie de mal, il y a la puissance du mal. Buri gikorwa cyose, buri kintu cyose gikorwa kibi, inyuma yacyo haba ari imbaraga z'ikibi. Si vraiment tu es là pour Dieu, Niba koko uri hano kubw'Imana, et je le crois, kandi ndabyizera, Dieu te donne un ordre. Imana iguha itegeko. Ce n'est pas une option. Nta mahitamo, It is not an option. nta mahitamo ahari. Domine Tegeka au milieu de tes ennemis. hagati y'abanzi bawe. Rule Tegeka in the midst of your enemies. hagati y'abanzi bawe. Aussi longtemps que tu ne domines pas, Igihe cyose utegetse, aussi longtemps que tu ne domines pas, igihe cyose ne domines pas. udategetse au milieu de tes ennemis, hagati y'abanzi bawe, parce que tes ennemis sont ses ennemis. kuko abanzi bawe ni nabo banzi b'Imana. Amen. Aussi longtemps que tu ne domines pas, Igihe cyose rero udategeka, tu attristes l'Esprit de Dieu. uba uri kubabaza umwuka wera, Parce que tu vis la négation de ces paroles. kuko uba uri kubaho iri jambo urivuguruza. Comprenez? Tu ne veux pas dominer avec ton intelligence. Ntabwo ushobora gutegekesha ubwenge bwawe, Tu ne veux pas dominer avec ton argent. ntabwo wategekesha amafaranga yawe. Il dit, domine au milieu de tes ennemis par ma force. Irakubwira ngo tegeka hagati y'abanzi bawe, ni imbaraga zanjye ukoresha. Connais la puissance de mon nom. Menya imbaraga z'izina ryanjye. David dit, Dawidi aravuga ngo Amen. amen, Alléluia. amen, Alléluia. amen. Il dit ceci, Avuga ngo j'invoque son nom ndahamagara izina ryayo, et je taille mes ennemis en pièces. abanzi banjye nkabacamo ibice. Je m'écris, loué soit l'Éternel. Ndazamura ijwi ngo Imana yanjye ihimbazwe, Loué soit l'Éternel. Uwiteka ahimbazwe, Et je suis délivré de mes ennemis. mpita mbaturwa n'abanzi banjye. Mwebwe mwigeze mubona Dawidi agenda mu ibuto. Non, il marchait la torse bombée. Igihe cyose yagendaga yemye, Parce qu'il connaissait son Dieu. kuko yari azi Imana ye. Et vers la fin de sa vie, Kandi ku iherezo ry'ubuzima bwe il a dit ceci. yavuze ngo, À Salomon, mon fils, abwira Salomo umuhungu we, il a dit à Salomon, abwira Salomo, mon fils, muhungu wanjye,
Les autres autorités de son État, de son gouvernement, il a donné des ordres concernant les tâches ou les duties, les obligations, n'est-ce pas? Tel ministre, toi, il faut te souvenir de ceci, de ceci, tel ministre, vous comprenez? Et quand il est arrivé à Salomon, il a dit, abandi bari mu nzego zitandukanye z'ubwami bwe yagiye ababwira ibijyanye n'inshingano zabo buri umwe n'inshingano ze n'uburyo agomba kuzitwaramo ageze kuri Salomo parce qu'il aussi siégeait avec les vieux. kuko nawe yicaranaga n'abakuru abasaza Parce que c'est lui qui devait remplacer son père sur le trône. kuko niwe wagombaga gusimbura se ku ngoma. Et quand il arrive à Salomon, Rero ageze kuri Salomo il dit ceci, aravuga ngo mon fils, muhungu wanjye muhungu wanjye, connais le Dieu de ton père. menya imana ya so. None nawe ubwire urani bati muvandimwe menya imana yawe. Numenye byinshi kuri yo gusa imenya ubwayo. Amen. Ndahamagariwe gutegeka. Amen. Ibyo uzajya ubyibuka. Kandi kugira ngo bikomeze bibe ibintu bidakuka ukuzarura wibuka Golgotha. Icyo Yesu yakoreye Satani. Amen. Nibyakurikiyeho izuka. Amen. Izamuka ry'umwami amaze kunesha urupfu, kohereza umwuka wera, hanyuma abagishwa be bagatangira gufata amahanga bakayagomorera Kristo. Amen. Ntuzongere kujya mu matorero gutya gusa. God wants to see changes. Imana irashaka kubona impinduka. Amen. Amen. Hallelujah. Amashimwe azamuke. Nimba ari ibintu ubona bidahinduka uvuga uti ariko mwabintu mwe ntago mumvise ko Imana ambwiye ngo mbategeke kabutindi mwabirwara mwe mwabushomeri mwe mwabiki byose munyunganire nibiki koba byose. Amen. Egarisi yabyo ni ndende nabwiwe ngo mbategeke. Mwibaza ko bitari bumve. Nimba hari abantu batumva byo birumva. Birantangaza kubona umutini warumvise hanyuma abantu ntibumve. Birantangaza kubona inyanja Galilaya yarumvise ariko abantu ntibumve. Ariko uno munsi wirengagize ko abantu batumva ariko byo biraza kumva. Muri teguye ko dutegeka? Urashaka gutegeka? Urategeka uri kure yabyo? Duhaguruke dutegeke. Amen. Nashaka kuguha umudendezo. Tufate iminota 5 gusa tutarangiza. Tugire umudendezo rwose. Kandi apana gumana umwe gusa, je vais te voir réellement dominer. Ndashaka kubona ugenda genda utegeka. Amen. Amen. Domine. Tegeka. Biriya bintu mu rugo rwawe bitagenda, domine. Amen. Tegeka. Biriya bintu kazi kwawe bitagenda, domine. Tegeka. Bari abantu bagufitiye amashari, domine. Tegeka. Nagwa ari udomina umuka w'ishari. Amen. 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 Alléluia. Amen. Biriya bintu guteye ubwoba, domine. Tegeka. Tu ne veux pas dominer ces hommes, tu vas dominer l'esprit de peur. Ntabwo utegeka abo bantu ahubwo utegeka uwo Alors 1, 2, mwuka. 3. Rimwe kabiri gatatu. Je vais voir chaque personne Ndashaka kubona buri muntu wese saisir l'ordre de Dieu yakira itegeko ry'Imana et qu'il confesse maze yature avec autorité akoresheje ubutware qu'il vient dominer ko aje gutegeka au milieu de ses problèmes, hagati y'ibibazo bye, au milieu des démons, hagati y'abadayimoni, au milieu de la maladie, hagati y'uburwayi, au milieu de la pauvreté, hagati y'ubukene, au milieu de tout ce qui le combat. hagati y'ibyo byose bimurwanya. Rule Tegeka in the midst of enemies. hagati y'abanzi bawe. This is the order from God. Iri ni tegeko riturutse ku Mana. Dominez au nom de Jésus. Tegeka mu izina rya Yesu. Dominez Satan au nom de Jésus. Tegeka Satani mu izina rya Yesu. Dominez le présent au nom de Jésus. Tegeka mu izina rya Yesu. Dominez le présent au nom de Jésus. Tegeka mu izina rya Yesu. Dominez le présent au nom de Jésus. Le présent. Tegeka. Le présent.
tegeka nona mu izina rya Yesu. Tu domines le présent. Tegeka ibihe byawe bya none mu izina rya Yesu. Domine le passé parce que des fois il ressurgit. Tegeka amateka yawe ya kera kuko ari je ashaka kugaruka. Par le biais des souvenirs. Kubera kwibagirwa ibyo Imana yakoze. Rappelle-toi la croix. Ibuka umusaraba. C'est la victoire de Dieu Ni itsinzi y'Imana sur tes ennemis. ku banzi bawe. Rappelle-toi la résurrection. Ibuka umuzuko. C'est la victoire de Jésus sur la mort. Ni itsinzi ya Yesu ku rupfu. Rappelle-toi le Saint-Esprit. Ibuka Mwuka Wera. C'est l'investissement du pouvoir de Jésus. Ni ukwambikwa imbaraga za Yesu Kristo. Au nom de Jésus, Mu izina rya Yesu. que chaque enfant de Dieu domine. Buri mwana w'Imana ategeke. Domine toute faiblesse. Tegeka intege nke zose. Domine toute faiblesse. Tegeka intege nke zose. Domine la sorcellerie. Tegeka ubupfumu n'uburozi. Domine l'enchantement. Tegeka indagu no gushika. Domine le pouvoir de la magie. Tegeka imbaraga z'indagu. Domine l'occultisme. Tegeka ubupfumu. Au nom de Jésus, Mu izina rya Yesu. nous sommes victorieux Turi abatsinzi par celui qui nous a aimés. kubw'uwadukunze. Nous sommes victorieux Turi abanesha par Jésus-Christ kubwa Yesu Kristo qui nous a aimés. wadukunze. Je me lève pour dominer. Mpagurutse kugira ngo ntegeke. C'est l'ordre de mon Dieu. Ni itegeko ry'Imana yanje Et je domine. kandi nategetse Et je dominerai toujours. kandi nzakomeza nzahora ntegeka Par en Jésus-Christ muri Yesu Kristo et par Jésus-Christ. kandi binyuze muri Yesu Kristo. Et je me rappellerai toujours Kandi igihe cyose nzahora nibuka le souvenir des œuvres merveilleuses de Dieu nibuka imirimo y'Imana yakoze pour puiser la force kugira ngo mvomemo imbaraga afin d'aller de l'avant, kugira ngo njye imbere de gloire en gloire, va mu bwiza njya mu bundi bwiza, de louange en louange, va mu mashimwe njya mu yandi mashimwe, d'adoration en adoration. ndamya Imana nkomeza kwiramya. Que tout le monde dise Amen. Twese tuvuge amen. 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 Alors, à partir d'aujourd'hui, Rero uhereye umunsi tu ne dois pas oublier ntabwo ukwiriye kongera kwibagirwa de revenir toujours à la croix ko igihe cyose kugaruka ku musaraba et te rappeler ce que Dieu a fait. ukibuka ibyo Imana yakoze. Ça va te conduire à la résurrection. Noneho bizakuganisha ku muzuko. À la croix, Dieu a vaincu Ku musaraba Imana yaranesheje. ses ennemis. Yanesheje abanzi bayo. Et par la résurrection de Jésus, Rero binyuze mu kuzuka kwa Yesu il a terrassé la mort. yahinduye ubusa urupfu. Il a détruit la mort. Yahinduye ubusa urupfu. Et par son ascension, Rero mu kuzamurwa kwe mu ijuru il a rendu crédible son sacrifice. yahise ashiraho ikimenyetso ahamiriza igitambo cye. Son sacrifice a été reçu Ni ukuvuga ngo igitambo cye cyaremewe devant le Père. imbere ya data. Et la preuve, Maze ikimenyetso gihamya cyabyo c'est la venue du Saint-Esprit. ni ukuza k'Umwuka Wera. Et le Saint-Esprit en nous, Maze Mwuka Wera muri twe il nous rend capable de dominer au milieu de nos ennemis. ubushobozi bwo gutegeka hagati y'abanzi bacu. Et vous allez voir, Maze muraza kubona les choses vont changer. ibintu biraza guhinduka. Vous allez voir, les choses vont changer. Muraza kubona ibintu bihinduka. Le cours de votre vie va changer. Icyerekezo cy'ubuzima bwanyu kiraza guhinduka. Amen. Amen. Dieu n'est point un homme pour mentir, a dit Balaam. Imana ntabwo ari umwana w'umuntu ngo ibeshe. S'il dit, Niba ivuze il faut accepter cela. ukwiriye kubyakira. Il n'est point un homme pour mentir. Ntabwo ari umwana w'umuntu ngo ibeshe. Il ne peut pas te dire, domine tes ennemis, Ntabwo ishobora kukubwira ngo tegeka hagati y'abanzi bawe alors que c'est impossible. kandi bidashoboka. C'est possible. Birashoboka. Ça a été rendu possible en Jésus et par Jésus. Byahindutse ibishoboka ku bwa Yesu kandi binyuze muri Yesu. Et vous allez voir, Muraza kubona umwanya munini twahoraga duhura tukaganya, tuza duhura tuvuga tuti haleluya. amen. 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 Haleluya. Amen. Tugira tubaho umugisha, ariko ku ruhande rwanjye
mbonye isi aho igeze ukuntu imeze, kuva iburasirazuba, kuva iburengerazuba, kuva ikusi n'ikasikazi, iyo ndebye isi kumeze ubu, nicyo gihe cyiza cyo kudomina. Amen. Kuko nta gihe na kimwe mu mateka y'abantu higeze kuba ibihe by'umwijima bibi nk'ibi. Kuko rero ari bibi cyane, niho rya jambo rikora rero. Ngo domine au milieu de tes ennemis. Tegeka hagati y'abanzi bawe. Parce que les ennemis, c'est eux qui amènent les ténèbres. Kuko abanzi nibo bazana umwijima. C'est le moment de dominer. Ni igihe rero cyo gutegeka. Aho no tuzafasha benshi badafite ibyiringiro. Bari barakubitwa geno hino nibyo Satani arakora. Amen. Nibaze ko dominer au milieu de tes ennemis ari mu gihe ibintu byoroshye. Ahubwo uko baba benshi ni kudomina. None babaye benshi. Sibyo? Nicyo gihe cyo kudomina rero. Uzajye wibuka umusaraba, izuka, izamuka no kuza k'Umwuka Wera. Amen. Hanyuma uzagira amashimwe menshi. Haleluya. Amen. Mwongere muze gusubiramo Zaburi 110, sibyo? 111 cyangwa muzifatanye zombi 111 utuje wongere wikurikire, sibyo? Hanyuma hari ikintu mukaza komeza kubaka muri wowe. Tsara amaboko yacu. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'Umwuka Wera bijyana twese. Amen. Shalom shalom. Muhana umugisha w'Imana. Umubwire ko ari intwari.